Imana ishimwe, ndabasuhuje mwese abakunzi ba Christine. Amahoro y'Imana abe kuri mwebwe, abankurikirana, abampaye like, subscribe, comment, yambi yambi. Ndabasuhuje kandi mwese ndabakunda. Rero uyu munsi na none tuje kuganira, ariko niba ari bwa mbere wagera muri uyu muryango, kora subscribe, niba ari bwa mbere wahagera ubihereze n'abandi, ukore comment. Abantu bansabye byinshi cyane kandi abantu babanyandikiye ni benshi cyane, bongereho benshi cyane. Iyo rimwe na rimwe ndebye kuri message simite nyisubiza, ihita igenda ikaba nk'iyamagana, wenda nyirayo akagira ngo namwirengagije. Ntabwo mwirengagiza, ahubwo hari igihe ziba ari nyinshi. Kandi ikindi, hari igihe umuntu aba yumva ko mutindaho wenyine kandi n'abandi bari kumuhamagara n'abandi bashaka ko mbasubiza. Rero ninjya wumva ubonye nguhaye amasegonda, jya uyubaha n'undi nawe muhandi tuyubahane. Ariko wenda icyo dushaka kugeraho tukigereho, n'icyo dushaka gusubiza nacyo ngisubize. Rero ni kwa kundi abakunzi banjye bambwira ati mama Christine, dushakira ibi n'ibi n'ibi, ibyo ndi gushaka ni byinshi cyane, murihangana n'ibyo wumva ntavuga ku cyawe, ariko nacyo kizavugwaho, ni wihangane. Rero uyu munsi ndagira ngo nganire cyangwa se mvugane n'abambwiye ngo pasta dufashe umuti wadufasha guca imyeyo. Uwo ni umuhango wa Kinyarwanda cyangwa se w'Abanyarwanda. Umunyarwandakazi wese agomba kurangwa no kuba yaraciye imyeyo. Ariko tugaruke tuvuge ngo n'utarayiciye nta rubanza, ntabwo bisobanura ko utarayiciye yashyirwaho iteka. Ariko kuko ari umuhango w'Abanyarwanda, n'ubundi iyo ugize wenda nk'amahirwe ugasanga ushatse umunyarwanda, nawe uri umunyarwandakazi, yumva yakwishyuza iyo myeyo cyangwa yakwishyuza icyo gikorwa, kuko ari ikintu cy'indangagaciro yo mu gihugu cye. Rero hari abantu bamwe bagiye batabyitaho, ariko bageze mu ngo basanga abagabo barabikeneye, kuko wenda igihe abagabo baganira bagenzi babo bakababwira ubwiza bw'abagore baciye imyeyo, yakibuka ko utayiciye bikaba ikibazo. Hari n'igihe uba uri umukobwa wakundana n'umuntu agahita akubaza icyo kibazo, ese waciye imyeyo? Waba utarayiciye ukumva ipfunwe, cyangwa rimwe na rimwe umuntu akisobanura ati ibyo ni iby'abaturage, ati ibyo ni iby'abakera. Umuco nyarwanda, niba utarabikoze kandi udashaka no kubikora, ntihazagire umuntu uguhata. Ariko niba ubishaka n'ubundi ubikore, kandi umenye uko bikorwa. Numara kumenya n'uko bikorwa, umenye urugero rwabyo n'iki, kuko biri mu bintu binezeza abagabo. Ugomba kugikora rero, rimwe na rimwe utazagipfa n'umugabo, ugasanga ibindi bintu byose urabyujuje, ariko ugasanga ako kantu ntabwo ukujuje. Kandi uruhande rumwe na rumwe iyo utakujuje, kandi umuntu mubana agakunda, rimwe gateza n'impanuka mbi, kuko ntago uba wambaye umeze nk'umuntu wambaye ubusa. Ariko umuntu wagize wakimye aba ameze nk'umuntu wambaye. Rero nta nubwo ntawakubonera ubwambure waraciye imyeyo, ariko umuntu utaraciye imyeyo mbese amana nta haba harimo akabazo. Ariko katavuga kuba utarayiciye kari ikibazo, ariko uba umeze nk'uwambaye ubusa nyine. Rero baransabye bati bamwe barashatswe, abandi ni urubyiruko, bati mama Christine twaca imyeyo gute, dukuze natwe bikemera, dushatse tubyaye bikemera. Kuko hari n'igihe umuntu yumva akize ayo mashusho nawe kumva yayica, akavuga ati nanjye kuki njye ntaciye imyeyo, kuki njye imyeyo itemera. Hari n'abajya gukurura iyo myeyo agasanga akuruye kamwe, akuze kamwe akandi karanze, kubera yuko niko yitaye kuri kamwe. Rero nibyo ngiye kukubwira, ntuzakora amakosa igihe uri guca imyeyo. Uzaca imyeyo uyice yombi, umenye ngo uciye imyeyo. Niba ukoze icyo gikorwa gikore, niba kandi utagikoze ntabwo ari icyawe. Kandi ni byiza niba biri mu bishimisha abagabo, abagabo tubanezeze, nabo baduhereze urukundo rwabo. Mu kububaha rero ni ukubaha ibyo bumva badukeneyeho, cyangwa bumva ko dufite kandi tugomba kubikora. Rero ni byiza. Tujya gutangira rero, tujya mu gikorwa nyirizina. Ni gute umuntu utaraciye imyeyo ari mutoya akaba agiye kuyica akuze yayica? Ubundi urugero rwiza rwo gutangira guca imyeyo ni imyaka 14. Kuri 14 mama witinya umwana
umwana witinya mama niba urira kubyumva nabandi bimubwire naye mama bimubwira ngashwi cyangwa se ngo umutererane abure n'ubwo arabyiga cyangwa arabigira niba wumva ufite n'ubwoba cyangwa n'isoni yo kubwira umwana rebo undi muntu mukuru yisanzuyeho bimuganize abimuganize nakiyumvamo agikore natakiyumvamo nta rubanza rwawe kuko niwe uri kugenda muri future ye yaho bizakenerwa akamenya nuko azisobanura adashyizemo ngo mama niwe utarabimbwiye umuvandimwe niwe utarabimbwiye ni cyiza kwigisha umwana umuco w'ahantu ashobora kuzawunyuza kandi ukenewe rero ku myaka 14 kubica birihuta kandi umubiri uri kubyemera ariko iyo umuntu yamaze gukura akegera imbere akabyara agashaka akaryamana n'abagabo biba bitangiye kunanirana gucibwa ni nayo mpamvu biba bitangiye gusaba imiti ariko nawe uwabe utarabikoze ntugire ubwoba ntugire ikibazo ibi ngiye kukubwira birabikora neza rwose hanyuma bigakura kandi mu gihe gito ukawufite mbese ukawufite igisubizo cyabyo icyo nakubwira rero ntabwo uzaca imyeyo cyangwa ngo ukurure iyo myeyo yawe uyigire miremire iyo hari ukundi kuntu bayita kandi bibi ntashatse kuvugira aha ntuzatujyana tugufi umuntu ashakisha natubone ngo nuko wababaye wenda uri kubikora ikintu umuntu ashaka nibyo byari nyababwira no kubyubwiza no kubyumiti no uragiharanira uragishakisha nyine ugishyiramo imbaraga zawe ariko nuwicara ngaha ngo ngikoze icyumweru kiranze ngurika nkireke ntabwo uzakibona urihangana kwihangana kuzana icyo ushaka noneho rero iyo ugiye guca imyeyo ukuze uri umukobwa mukuru uri umumama mukuru ariko wumva ushaka icyo kintu ukavuga ati nange ndabishaka nshaka kumenya umunezero ubamo kandi ubamo pe ariko ukavuga uti ntawe nagize ariko ndawushaka urakora ibi rero bikurikira ugomba kubanza kumenya neza ko ikintu ugiye gukora ugishaka rero mw'ibyo bintu impamvu nababwiye ni ntuzakore kamwe hari igihe rimwe kamwe kemera kandi ntikemere ugahita wigendera kuri ka kandi kemeye ni nkaho navuga ati ushyize umukingo ku buzima bwawe ikintu kimwe cyemeye ikindi kiranze ze niho ngo ugize akaguru kamwe kandi karacitse ngo rero umva harimo ubumuga harimo akantu katuzuye ugomba kubyuzuza nabyo rero nushaka guca iyo myeyo kugira ngo nawe wiyumve cyangwa se umenye ibyiza byabyo cyangwa unezeze umugabo wawe unezeze ubigusaba cyangwa nawe ubwawe biba bitewe n'igitera umuntu kubikora nta kindi rero ugomba gukora ugomba kuba ufite amavuta y'inka ntabwo nabizanye ariko ibi ndi kuvuga birazwi nkumva bazi ngo amavuta y'inka ni amagi ibi bintu mbavuga ni ikinyarwanda nawe ubicyumva jya ugerageza ufata amavuta y'inka wenda ibiyiko bibiri warangiza ugashaka intobo atari ya yindi handa ugafata ya ntobo y'umuhondo ariko yanyereye intobo ndumva mwese muyizi noneho abatazabona intobo ndababwira nyine uko wabigenza ariko ugafata ya ntobo yahiye cyane warangiza ugafata icyatsi cyitwa gutwi kumwe warangiza bamwe babikoresha babiseye bakabishyira muri ya mavuta hanyuma bakababura intobo bakayikandiramo hari n'abandi babikora byose bakabikorera hamwe ari icyo kivange bakakigurisha ibyo byose mugiye mu bantu bagurisha imiti buriya ibyo byose icyo kivange nacyo baba bagifite ntabwo cyabura mu bantu bagurisha imiti ubwo wagize ubute bwo gushaka ibyo bintu nkawe ukavuga ati sinzi gutwi kumwe sinzi intobo nabikurahe uragenda rero mu gice cya iwanyu ahantu bagurisha imiti y'ibimera ukababwira ati mumpe umuti wo guca imyeyo bawumva vuba bakawuguha ukagenda kuwukoresha ariko uramutse urawibonera wafata amavuta ushobora kubura gutwi kumwe ukabura intobo kandi wenda udafite n'amafaranga cyangwa n'umwanya wo kujya kubigura ugashaka amavuta y'inka ukayashyira ku mbabura cyangwa ahandi hantu hose yashyuha agashyuha cya gihe ameze nk'aho ari kuba akazuyaza ariko kakirimo akariro ugafataho
ugafatamo noneho ukagenda ukajya guca ya myeyo yawe ugafata utwo tuntu tubiri ukadukurura ukuru umeze nk'ujyana hasi ntabwo ujyana hejuru kuko uba uri kwifubika uko rero ukururishije ya mavuta wumva afite ako kazu yaze niko bigenda bibyimba bikagenda biza ni byiza ukazagira ka mwayene ariko ntugire birebire cyane cyangwa se ngo ugire tugufi cyane noneho ushobora kuba nyine utabona ibyo byose ugakoresha ayo mavuta ukurura noneho ukihangana bifata longo bifata umwanya kuko utashyizemo bya bindi byinshi ariko nabyo birakora ubundi nk'uko utasho ushobora no kuba wanabikurura utashyizeho n'ikintu na kimwe cyose n'ibyo byose ndi kuvuga ariko ukafata tayimu yawe ukavuga ati nimugoroba ndafata iminota 10 nihangane mpafate nkurure mu gitondo niho indi minota 10 nabwo ncimyeyo buhoro buhoro bigenda biza iyo ugiye wihangana ariko impamvu tuvuga ngo umuntu ashyireho amavuta kuko iyo umuntu ajya muri regire iyo umuntu abyara bigenda tugenda dusubirayo iyo rero utamenye kuturinda ushobora kutubura kandi kubera n'abantu bafite imibiri itandukanye hari n'uwadukurura kubera tugize tureture cyane akaba agize rimwe na rimwe tukaba twacika ntago kanacitse nta kibazo wagira kuko urasi umubiri munini cyane ni nka karasitike ariko n'ubundi kongera kukarema biba ari ibibazo nyine none ni indi miti rero jya ubikora kandi ukore urugero rwiza rukenewe ntukore binini cyane ntukore duto cyane ukore ibintu biri mu rugero bibyibushye byiza cyane byawe by'ibiteye imbabazi rero urwo ruvange nari nkubwiye ku muntu wakoresha uruvange atakoresheje intoki gusa ararufata akarusiga mu ntoki agahita agarusiga ku izi ntoki ebyiri agahita agenda agafata ku myeyo ye agakurura atwara hepfo ukubuye rero birebire cyane ni bibi bakunda kubyita ibijaba mwanda ntukazabikore ikindi kandi hari igihe waba uri mu rukundo n'umugabo wawe akaba yabica kubera ubwo burebure bwabyo nawe atabizi rero ni byiza gukora bya bindi bita by'imbabazi bya bindi byiza bigufi byiza kandi binini ku bafite utwo duto duto cyane bagomba kwirinda kubera dushobora gucika ibyo byose biba bitewe n'imiterere y'umuntu n'iki ariko imyeyo yose ni imyeyo ariko kutayifite yakoresha ibyo ngibyo tuvuze hanyuma nawe akagira imyeyo rero iyo ufashe urwo ruvange cyangwa iki ugenda ukurana ukagenda ureba ahantu ugeze aho ariho ariko mu minsi 30 uba ufite rezilita z'icyo ukeneye ngaho rero nyuma y'umwambwira ati pasta dutabare natwe tugire imyeyo nk'abandi bamama ibyiza bavuga by'imyeyo tubirebe ibiki n'ibiki ni byiza rero kunezeza Imana n'abatware bacu nabo kandi bakadukunda ngaho genda rero ubikore hanyuma uzambwira icyo bita komenti cyangwa se icyavuyeyo icyo nzi ni uko nzi ko bikora nugira amahirwe ukabona ayo mavuta y'inka uzashyira ku mbabura cyangwa ahantu ukayayaza ukabona gutwi kumwe wagukoresha nk'ifu ugashyiramo naho ukavangamo nk'ibindi biyiko nka bibiri cyangwa bitatu bya gutwi kumwe ari abaye ifu washyiramo ikiyiko kimwe ariko abaye ari ukuyikamura washyiramo utuyiko dutanu cyangwa tune noneho ugakamuriramo n'iyo ntubu yose amazi yayo akajyamo bikivanga warangiza ukabikora iyo utabizi rero ukabigura nk'ifu urabitwara n'ubundi nabyo n'uwuguriye yakubwira ukuntu uri bukoreshe kuko nawe afite uko azi babikoresha mwakoze rero bakunzi banjye abashaka kugira ngo nabo bagire imyeyo ngiyo gahunda y'ukuntu wagira imyeyo ngaho nawe genda ushake imyeyo tuzumva testimony ko rwose icyo wifuzaga wakibonye uri ikibasumba imbere y'umukunzi wawe.